Uyu munsi kugira ngo tuyishimemo. Amen. Uyu munsi ni ugusa nk'iyindi ya gatatu, ariko ntabwo wigeze ubaho. Haleluya. Amen. Nta n'ubwo uzongera kubaho. Cyakora ya gatatu igenda yitwa amazina amwe. Haleluya. Amen. Isi yari Imana yareba isi, ntabwo iminsi igeze isubira inyuma ahubwo yarakomeje. Haleluya. Ashimana ko uyu nguyu ari umunsi Imana iduhaye kugira ngo tuyishimemo, umunsi utazongera kubaho. Haleluya. Uyu munsi tugiye guhamagara Imana ikaza ikabana natwe mu buryo bwinshi bw'imbaraga. Haleluya. Ejo ni uyu munsi. Ntushobora kugira ejo utarageze igihe utarageze uyu munsi. Haleluya. Turi uyu munsi kuko twagize ejo. Ejo rero hawe uzahagira kubera ko wagize uyu munsi. Gutegura ejo ni uko wateguye iki uyu munsi. Haleluya. Impamvu tugiye guhamagara Imana ishobora byose kugira ngo tuzagire ejo heza mu izina rya Yesu. Reka dusome igitabo cy'umubwiriza igice cya gatatu, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa munani. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo avuga ngo Imana igenera ikintu cyose igihe cyacyo. Ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo, nicyagambiye umunsi w'ijuru byose gifite umwanya wacyo. Hari igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri, igihe cyo kwica n'igihe cyo kuzimiza, cyo gukiza, igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka, igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka, igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina, igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda, igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana, igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza, igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga, igihe cyo gutangura n'igihe cyo kudoda, igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga, igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga, igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro. Haleluya. Amen. Umutwe w'amagambo avuga ngo Imana igenera igihe ikintu cyose igihe cyacyo. Haleluya. Amen. Ibi tubonye ni urugero. Ni examples Imana yahaye yandikishije mu Bibiliya. Haleluya. Amen. Yavuze ngo buri kintu cyose gifite igihe cyacyo. Nicyagambiriye munsi y'ijuru gifite umwanya wacyo. Haleluya. Amen. Yavuze ngo hari igihe cyo gusenya n'igihe cyo gutera cyo kubaka. Haleluya. Amen. Hariho igihe cyo kuvuka umuntu akaza mu isi akagaragara, ako ari n'igihe cyo gupfa umuntu akabura hehe mu isi. Haleluya. Amen. Hari igihe cy'amarira n'igihe cyo guseka. Haleluya. Amen. Ni ijambo uhora mwumva igihe cyose. Ariko umuntu yakwibaza kubera iki? Iyi ngiyi ni time table. Time table ni nka orere. Orere se ni uko mbyanije. Time table cyangwa se orere, Imana yahaye ubuzima bw'umuntu kugira ngo ajye gute amenye uko ibihe bimeze. Amenye ko isi ariho iteye. Haleluya. Amen. Ni urwandiko ni time table Imana yahaye abantu orere y'ubuzima bwabo. Nk'uko batugira za kalendari mu nzu, tukamenya ngo ukwezi kwa gatanu kuzajya itariki 31 wenda. Haleluya. Amen. Ukwezi kwa karindwi kwa munani ni amatariki ya 31 yikurikiranye. Iyo tukaba tuzi ngo ni time table, ni ibintu bidahinduka niko biri. Haleluya. Tukagira time table ya 23 warangiye tukayibwira 24. Imana ntabwo yari kurema umuntu imujugunye mu isi itamuhaye time table, itamuhaye orere y'iki y'ubuzima. Haleluya. Imana yabwiye ibwira umuntu ambwira ngo utaruje ku isi, ariko hari ikintu ugomba kubanza kumenya. Buri kintu cyose gifite umwanya wande wacyo. Bivuze ngo wibaho mu kajagari. Haleluya. Wibaho usakuriza Imana. Wibaho mu buryo, wibaho kandi ufite amakuru yuko ibihe Imana yaremye bya gute bigenda bikurikira. Haleluya. Amen. Imana yambwira ngo hari igihe cyo kuvuka, hari igihe cyo gute cyo mutwe. None kubera iki iyo umuntu apfuye tumira? Haleluya. Amen. Kandi Bibiliya yaratubwiye ko hari igihe cyo kuvuka, hari igihe cyo gute cyo mutwe. Biravuga ngo hari igihe cyo kurira n'igihe cyo kugira gute cyo gusenga. None se kutugira mu gihe cyo kurira ukabitindaho. Haleluya. Amen. Kutugira mu gihe cyo kurira ukumva wacanganyikiwe.
ahubwo nujya ugera mu gihe runaka haleluya amen uje menye gikurikiye haleluya ibihe birahindagurika nugera mu gihe cy'umubabaro uzajya utumenya ikintu igihe kigize gute gikurikiye nugera mu gihe cyo cy'ibyishimo tumenye no guseka ubonye ngo ayo uri kuri zo munsi uzagera gute uzayariza haleluya iyi ni tayi mutego y'ubuzima atanagushobora kwihinda Noah agitambira Imana igitambo nyuma y'umwuzure Imana ngo yarishimye kubera uwo mubavu haleluya amen yavuga ati ariko subundi ibi ni ibiki ndavuga ngo ndirahiye sinzongera kurimbuza isi umwuzure haleluya amen kuko gucumura kw'abantu abantu baracumura guhera mu buto bwabo ibyo ibitekerezo byabo ni ibitekerezo bibi ntawuzongera kwirwa nirushya ngo ndarimbuza isi iki amazi umwuzure haleluya amen irangije iravuga ngo none sasa isi ikiriho haleluya amen ibiba n'isambu imeshi n'urugabyi haleluya amen ijoro n'amanwa ibyo ntabwo bizagira gute ntabwo bizashi haleluya none kubera iki kugira mu ijoro bikaye ibibazo kandi mu gitondo hari iki hari amanwa haleluya kubera tugira mu kwa kane muri gashogoro ukumva byagucikiyeho kandi mbere mu kwa gatatu hari isambu Haleluya. Ibi nibi ni bana yandikishije ibyigisha abantu ko kubyiga byaratunaniye. Kubifata bigize gute byaratunaniye. Haleluya. Amen. Hari igihe cyo gufungwa n'icyo kugira gute cyo gufungwa. Haleluya. Amen. Ikibazo abantu bagira ngo ni mu gihe kimwe muri ibyo ugasanga ba tujya tujya tugira muri geza ngo bameza gahembe ugasanga bameza gahembe. Haleluya. Ugasanga baciye ibiti. Haleluya. Amen. Ahangwa nsiza abana nsuze umugore abantu nari Imana saba abantu. Haleluya. Uyu munsi n'uyu munsi upfuye abana bawe ntabwo bahita bapfa. Ahubwo barakwiza yahute bakabaho. Haleluya. Amen. Niko isi yubatse. Mureke twige inyigisho Bibiliya. Kumbe icyo Bibiliya cyaje kutubwira. Kumbe amakuru Imana yatanze y'imibereho ya hano mu isi. Haleluya. Amen. Kuko kwishusha dusakuriza Imana mu bihe bya twagezemo. Kandi buri umunyabwenge atamenye igihe kigeze gute kirakurikira. Haleluya. Amen. Iyo umuntu wapfuye menya ngo azakurikira kiriya kiki cy'umuzungu. Hari ikindi kiki gikurikira cyose. Haleluya. Amen. Bibiliya irongera iravuga ngo hariho igihe cyo guseka, igihe cyo kuroga, igihe cyo kubyina n'igihe cyo kujugunya amabuye. Haleluya. Amen. None igihe cyo kuroga, igihe cyo kubyina. Bashyinguye se mwe muri abantu bari kubyina bashyinguye ku kiriya. Haleluya. Kiriya gihe kiba cyageze nyine. Urakirangana ukakibamo ubabaye ariko ngo ayirije kugira gute cyo kubyina. Haleluya. Nyuma y'uriya muntu wagiye hari umuntu uzashyingirwa mu muryango kandi mu bashyingirwa nabo abantu twapfuje kare kaboneka ngo twe kuma amashyirwa twe kubyina. Haleluya. Ahubwo Imana yarebye ikindi gihe cyo kugira gute cyo kubyina. Nuko nk'uko ubuzima bwubatse ntuzigere buhinda. Haleluya. Amen. Ahubwo igakuba mu gihe kibyo gute kikugeze. Reka mbabaza hari umuntu uzi ibiza kwa gatanu bizamubaho. Ibishatse kuvuga iki twebwe abantu turatwarwa ntabwo dutwara. Haleluya. Amen. Imana ndetse n'ubu buzima ndubwo budutwaye ahantu tutazi. Bamwe muri twebwe hari abazisanga muri Uganda 2025. Hari abazisanga muri Kenya bamwe muri. Haleluya. Bamwe bari batuye mu Ruhengeri bamwe muri twe muri mwe hirya no hino mu bice bitandukanye ariko umunsi umwe Nyagatare mu muta. Haleluya. Ariko mu 2025 wari uzi ko uzahuri Nyagatare. Haleluya. Twebwe turi kujya gute turi gutwara. Ntabwo turi gutwara. Haleluya. Aho emerera ukoko kw'Imana ko kugutwara. Ubwira Imana ngo Mana ubushake bwawe bugeze gute be ku buzima bwawe. Haleluya. Mwasomye Bibiliya ngo umutunzi w'umupapa yarahunitse arakira avuga ngo reka unike mu bigega byanjye ngo ubundi ndabarengeze gute nirinde. Kuko afite ibyo kurya byiza gute bihagije nta mpamvu yo kongera gukora ariko ngo Imana yamubwira ngo bamupfapfa yamenyaga ko iri joro rwaka iki ubugingo bwawe ibyo waruhiye bikagibwa n'iki n'abana ushatse kuvuga iki urumva umuntu utwara igihe umuntu utegeka ibihe n'ugize gute n'uvuganye nawe haleluya we arimo arapanga ko agiye kurya akadamarana kumbi igihe cyo gufata ibyo gute cyageze haleluya buri kintu cyose gifite igihe cyacyo igakuba mu gihe ugezemo haleluya amen nugira mu gihe cyo kurira urira kubyumva mu ruhanga amarira ashize nugira mu gihe cyo guseka useke kabisa abajya ngo wasaze haleluya amen kuko byose bitazagira gute bitazahora
Hallelujah. Amen. Umuntu wigeze kubwira mu ibwami mugabo yigeze kubwira ati muturire meta idasanzwe mu nyambike nijye nyirawoje nishimye. Hallelujah. Amen. Muhanga abacura bwenge bafata imeta barayicurangiza bayandikaho ngo bizarangira. Hallelujah. Amen. Bayandika umwami. Umwami yaba ari mu kirori yari bakumumata akasanganitseho ngo bajya gute bizarangira. Akumva kitsinyaga ati nibi bizarangira. Yagira mu bibazo yari bakwiye ameta ngo bizajya gute bizarangira. Arangira avuga ati koko uyu muntu acuze imeta n'umunyabwenge. Haleluya. Amen. Cyageze n'andi mu birori cyararagiye n'iki gihe ndimo kiragira gute kizarangira. Nuko ubuzima bwose ntabuzagira ubuhinde. Haleluya. Amen. Nuko ubuzima bwubatse ntabuzagira gute ntabuzigira ubuhinde. Bire yabuze ngo hari igihe umuntu uva muri ndwara hari igihe cy'intambara n'igihe cy'iki cy'amaho. Haleluya. Amen. Uyu munsi ushobora kuba uri mu gihe cy'intambara ariko ko muri ndwara hari igihe cy'iki cy'amaho. Ahubwo ikibazo ni ukumenya ngo menye igihe urimo icyo ari cyo. Haleluya. Urangiza uvumbure urimo ukaba yangwa mishurira igihe cyanjye cy'ejo ni iki. Haleluya. Ejo hari igihe cy'iki cy'amahoro ku muntu uri kurwana intambara. Kandi ntabwo natinya kukubwira ngo uri mu mahoro ngo ejo hari igihe cy'iki cy'intambara. Ushobora kubitoroka. Benshi dukunda kwibaza tugafata umwanya Mana kubera iki bibiriho kubera ko wageze mu gihe cy'intambara. Haleluya. Ariko mu gihe cy'amahoro ntabwo uri umwanya wo kubitekerezaho. Ariko ibyo ni ibintu Imana yageze gutya yarenge. Yaravuze ngo isi ikiriho. Iba nisarura imenshi ubagize yote ntabwo bigomba kubaho. Haleluya. Amen. Warira mu kwa kane ukari gute ntabwo imenshi yahitiza. Ahubwo urugaje uzategereza iki imenshi igiye cy'Imana kugute cyangwa gusoma. Haleluya. Amen. Ndimo bwa ngo nikwisigire gute ibwatsi. Haleluya. Kandi byatewe n'umuntu cyangwa yumvire Satani. Bari babayeho mu cyiza bahitamo bahitamo ikibi. Haleluya. Ngo bajya kugira ikimenyesha ibyiza n'iki n'ikibi. Ubwo rero mu andi magambo ikibi cyose cyinjira batangira no kuvaho mu kibi kandi bari babayeho mu cyiza gusa batazi iki. Haleluya. Amen. Ibyo rero nushaka kubihindura ahubwo bizarangizwa n'iki na Yesu Kristo agarutse gutwara iki itore. Haleluya. Amen. Ibi rero ngo ijuru rizazingwa n'isigire gute izimye kuko icyaha cyaturutse hehe mu ijuru. Mpamvu ijuru rizazingwa n'isi izingwe hamanuka Yerusalemu cyazi ijurisha n'isi cya. Haleluya. Amen. Iyo abantu bazabamo banezerewe nta byo by'ibihe. Haleluya. Yagiye nabwo bazaba igito kizi gute gihoraho nibwo nazongera kurira ukuri ariko mu gihe ukiri mu isi menya ngo amarira arahari nibwo bishimye birahari cya cyiza Imana yari yararemye na cya cyiza Satani yazanye byose bize gute birahari kandi umuntu agomba kujya gute kubinyuramo kuko yumva yaremwe n'iki n'Imana kandi yumvira nande na Satani. Impamvu tudatekereza iyo turi mu bihe byiza tuguca mu bihe byiza tudatekereza ibintu byinshi. Haleluya. Kuko umuntu nyine yaremwe kuba mu cyiza. Haleluya. Iyo hari umunezero wumva umeze neza kubera ko twijujuta iyo tugeze mu bibi kuko umuntu yaremwe intego ye atari ukuba mu kibi. Haleluya. Impamvu dusakuza wumva ari ishyano ryaguye ku buzima bwawe ku buzima bwawe kubera iki ntabwo ari intego y'Imana. Ntabwo Imana yaremye umuntu kugira ngo abeho mu kibi aba hari mu madeni abeho iyo binzira kubera amadeni y'ahantu yikopesheje. Haleluya. Ntabwo Imana yaremye umuntu kugira ngo abeho arwaragurika. Ntabwo Imana yaremye umuntu kugira ngo abeho agira atake z'abarozi n'iki byose byabaye kubera ikibi Satani yinjije muri ejo. Haleluya. Igitabo cya Yakobo igice cyaho cya mbere 12 aravuga ngo hahirwa umuntu wihanganiye umugerageza kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo ry'Imana yasezeranyije abayikunda. Umuntu niyo yoshywa no gukora ibyaha kuvuga ati Imana niyo inyoheje kuko idashobora ko Imana yoshywa n'ibibi cyangwa ngo nayo igire uwo ibyoheje. Haleluya. Hari mvugo abarokore bajya bagira ikintu cyane ni Imana cyo bintu bakunda ni ukwihimbaza. Haleluya. Ariko ni iki kinyoma ikintu cyane ni Imana mumaze kucyumva. Haleluya. Amen. Icyo cyane ni Imana mumaze kucyumva. Ntabwo mwacyumvishamo. Reka nsubire tukasubiremo. Hari nk'ikivumbu kutega mutwe ikivumbu. Hari ubwo umuntu wihanganira imugerageza kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo. Iyo Imana yasezeranyije abayikunda. Umuntu niyo yoshywa no gukora ibyaha yo kuvuga ati ni Imana inyoheje. Kuko bidashoboka ko Imana yoshywa n'ibibi cyangwa ngo nayo igire uwo ibyoheje. Ubu ni cyo cyane ni Imana.
Alleluia. Niki cyane ni Imana ngo koje. Gukora icyaha. Alleluia. Amen. Gukora icyaha niki cyane ni Imana ifashe mbereka muri bibiliya handi Imana iri kwihimbaza. Mira barokora ibyishize bamwe Imana ikintu cyane ni mu kwihimbaza. Alleluia. Amen. Ariko nubwo nahabona nahavuga mu kuva ko mugeze kuhumba. Alleluia. Amen. Hari mu gitabo cyo kubaye no muri Yesaya. Alleluia. Amen. Muri Yesaya nuko icyo gice nibagiwe hano bana byanditse. Nagiye nibagiwa ko ibyo byanditswe byinshi. Muri Yesaya araho avuga ngo ngoma mwangiranya nande twahana. Alleluia. Amen. Ni nge Imana iriho yonyine. Alleluia. Amen. Ni nge washinze ijuru. Isi nayo ni intebe y'ikibirenge byanyu. Ni isi nishinga ku isi. Haleluya. Arongera mu kuva. Iyo yaraje irimo kwivuga iravuga ngo ndi Uwiteka Imana, ndi Imana ifuha. Murabona gucyarwa kwa basengageza kubukuza ndetse n'ubuhinga. Haleluya. Irangije irivuga ngo Uwiteka, Uwiteka Imana y'ibabe n'imbabazi itinda kurakara ifite kujya neza kwinshi n'umurava mwinshi. Igumanira abantu bayubaha kageza kubuza kuba urubuvivi ikora abana gukeka kwa zikagira ku Imana ibaza kuragute kwihimbaza kwirimo amagambo ntago arimo kwihimbaza. Haleluya. Amen. Imana kwihimbaza irihimbaza ibyo ngibyo ubyivuze wowe abantu bagutuka bavuga kuri kuyagute kwihimbaza ariko bibira yavuze ngo kuko umuntu wese no gukora icyaha nakavuga Imana no yagize gute yamyuhije kuko bidashoboka ko Imana yeshwa n'ikintu bibi aya magambo kimwe cyane ni Imana no kugira gute mu gukora icyaha. Haleluya. Amen. Ariko cyo nakaga bose ngo ari mu yagani n'ugerageza ubona mara kwemerwa azandikuka magiki. Yo Imana asenye n'ute abayizi. Ntabwo Imana yagerageze irema umuntu cyase gusezeranye uzanyura mu byiza gusa. Ahubwo yaravuze ngo nica mu mazi nza yahutenda ari ku mwana. Haleluya. Bari bagabisa ndo dufite n'icyo kwana n'Imana. No mu bihe bikomeye mu bihe bibi. Haleluya. Amen. Amubwiriza gice cya gatatu umurongo wa cumi umurongo wawo wa cumi na rimwe aravuze ngo ikintu cyose yakiremeye ari cyiza mu gihe cyacu kandi yashyize ibitekerezo by'igihe cy'iteka mu mitima yabo uburyo umuntu atabasha gusesengura imirimo Imana yakoze uhereye imbere na mbere ukageza ku iherezo. Haleluya. Ikintu cyose yakiremeye ari cyiza. Haleluya. Ibihe byose wanyuramo ku Mana ni ikintu byiza kuko birari mu kugira ngo ugire gute ubinyuremo ubicemo. Haleluya. Ariko yaravuze ngo humura ku muntu unyizera nawe yaca amazi nawe bajya gute azamutemba. Ibigeragezo byose yanyuramo ntabwo bizamutemba. Haleluya. Ntabwo azabipfiramo. Ntabwo dufite amasezerano yo gupfira mu bigeragezo ahubwo dufite amasezerano yo kubivamo yo kubana nande n'Imana. Haleluya. Tugiye gusenga. Niba hari ibintu byakugerageje ni koko niyo warihanganye. Haleluya. Nujye gushaka abapfumu bacya bayaga n'abahe n'abarunigi n'abaki. Haleluya. Kubera ko Satani yateye umuryango wawe yatatse ubushako bwawe yatatse abana bawe yatatse umuguru wawe. Haleluya. Ukavuga ati reka bakarumuna ati nyamara hari umuntu wagufasha. Haleluya. Niba warihanganiye ibyo ngibyo. Haleluya. Uzambika kamba ry'iki by'ubugingo. Igihe Imana yasezeranyije abayisi. Haleluya. Twangwa ngo nyamara ngo nari meze nabi. Yego. Mu makamba Pawulo yabuze. Yabuze mu kwa makamba ikamba ritangirika. Haleluya. Arangije aravuga ngo na makamba y'abantu bagize gute barushanyijwe uko bitegetswe. Haleluya. Yandi magambo nta kamba ry'impamvu rizabamo. Ntakamba ry'impamvu nemwe rizaba. Haleluya. Aba yikamba ry'abantu barushanyijwe bitegetswe bakoreye Imana uko bitegetswe bayikoreye mu gihe kiri ngombwa no mu gihe kitari ngombwa batitaye ku bihe bihora bihindagurika ngo nzakorera Imana ngo ari uko umuntu wabonye inkweto zo kujyana ku rusengero ngo nzakorera Imana kubera izo mpamvu izo mpamvu iryo kamba narihari ahubwo azaba yikamba ry'abantu bagize gute batirebye tutavuze ngo umuntu utita ku bugingo no kubwagerageza agabukijije. Haleluya. Ariko uwita ku bugingo bwe. Ndi muri.
Aleluya. Muri byabwa ngo nako tukira bacu butwigenye. Bahamagaye gukora umurimo akirikare wa dutuma. Aleluya. Amen. Bibaza mwabonye mwumvishe intego yanyu nayo mfite mu hano. Intego iravuga ngo ibihe birahindagurika. Aleluya. Amen. Tugira mu gihe kimwe runaka yemenya ko igihe ejo hari ikindi gihe kinyuranye cyacya kinyuranye gute wavuze. Haleluya. Aburi kintu cyose gifite cyacu. Cyagambiriye umunsi w'iki mwanya wacu. Haleluya. Amen. Turashimana ko igibara natwe mu bihe bikomeye, igibara natwe kuri ibyo bihe bidasanzwe bibi, Satani yazanye cyangwa icyo kibi Satani yinjije mu munsi. Haleluya. Amen. Kandi no mu gihe cy'ibyishimo no mu gihe cy'ubukwe kabare natwe. Yuri mu gihe kibi Satani arishi. Haleluya. Kuko ni wagize gute wiwazanye ikintu. Kandi Satani akunda kugutegera muri cya gihe kibi kugira ngo urebe ko wajya kubwira Satani ati Satani ntabara Satani ngo gute amere nabi. Haleluya. Ariko niyo mu gihe cy'ibyishimo nabwo agira gute nabwo agira ishyaka agashaka kujya ku gute kukurwanya. Haleluya. Reka duhabwe gusenga Imana. Kigira Imana mu mana tubabarire. Hari ibihe bigoye byatujeho turacumura. Haleluya. Abantu bakunda gucumura iyo bari mu bihe bigoye, bari mu bihe by'intambara. Ni bwo abantu bakunda gukora ibyaha. Birengera ku bw'ubuzima buri hano mu isi. Haleluya. Ariko nigeze kubabwira igihe cyashize, ndababwira ngo Imana ijya kurema umuntu, yabanje kurema ibintu bizajya ariko bizamutunga mbere yo kugira gute ireme umuntu. Haleluya. Umuntu amuremye ku wa gatatu, umuntu amuremye ku munsi wa nyuma ku wa gatatu. Haleluya. Nyuma yo kurema pome, amatunda, ibirayi, bya bintu byose ukenera kugira ngo ubeho, Imana yakuremye ari uko yabanje kugira gute kubirema. Irangije irabigwa ngo bitegeke. Haleluya. Ubitware, utware amafi yo mu nyanja, ujya kuroba ifi izaza, ajyayo kuyiroba ikaza ukayirya. Imana yarabiduhaye. Haleluya. Birabigaragaza urukundo Imana yagira ngo idukunde. Haleluya. Reba imyaka, reba iyi si turiho, ibintu bitunga umuntu biramutse bicitse ku isi, umuntu hari ubuzima yaba agifite. None kuki tugira mu gihe cy'inzara ugasanga twabugije induru? Haleluya. Mana urabona atamuntu ngo ijoro rimwe ribaga imbyeyi. Haleluya. Ubwo amajoro abiri ntazabaga umubyeyi. Haleluya. Mureke twumve ko Imana ari umubyeyi wacu. Imana itwitaho. Ntabwo iri hariya kugira ngo ijere iby'inyamaswa, izere iby'inguge n'intare, ahubwo Imana iriho ikorera abantu. Haleluya. Mwuka wera na Kristo n'Imana bihuza umugambi umwe mu gutabara ubuzima bwa nde bw'abantu. Haleluya. Ikora mu Mutatu Mutagatifu mu guhuza umugambi umwe wo gutabara abantu b'Imana. Nta kindi kintu kimwe. Haleluya. Imana ntabwo yanga kunabara kugira ngo itabare umwuka wera, itabare Yesu. Iratabara twebwe abantu turi hehe, turi hano mu isi. Haleluya. Niyo mpamvu twafashe umwanya wo gusenga Imana kuko tuzi ko iriho, kuko iyi ni intambwe ikomeye cyane. Ni ikintu cyo kwizera ko twizeye ko Mungu ute ihari. Haleluya. Ubwihari rero reka tuhamagare isi tugire neza. Yinjire mu ngo zacu, yinjire mu mibiri yacu, yinjire mu bana bacu. Haleluya. Yinjire muri buri za situasiyo zitandukanye zitagenda neza. Imana igire ibintu ikora, Imana igire ibintu isenya, Imana igire cya gifuzo byamusunga mu izina rya Yesu. Yesu ufite intege nke y'amazi guhisha amasengesho ako tuzakora Imana yabana natwe. Haleluya. Njumbaye sange neza kondu simbaraga unge musengiteka. Haleluya. Nacho njamurana aya nyishuri. Ya nyenda
ufite ni ufite imbaraga zihagije bose Jesus, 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 Jes
Baba. Ye wambaraga ya Satani wehewa mbya. Bado mfite bya none ne kureka. Ariko ndisha mihango yose. Ndisha buri kintu cyose. Amakode Satani yashize mu bantu. Amakode yo kubesha. Amakode y'ubusambanyi. Amakode ya amakode y'ubupfumu. Mwizina rya Yesu Kristo. Ayo makode Satani afatiye mu bantu. Kugira ngo atagira adahura n'umugisha w'Imana. Turasenga kugira ngo amakode mareka wa Imana ayasohore mu buzima bwacu. Ayasubire kuri Satani wazanye amakode mu buzima bwacu. Tukiga bugufi nawe Mwana. Amazina yacu areke mu gitabo cy'ubugingo. Amazina yacu akibonekemo cyane. Kugira ngo wa munsi uzawutware itorero. Natwe tugiye guhamagara. Natwe turi mu isi kugira ngo tugire neza. Usubize ibyifuzo byacu. Uduhe ibirayi n'ibyo kurya. Twinezeze muri iyi si. Ahubwo ubugingo bwacu nibwo bwatumye umenya umena amaraso ahagije kugira ngo ahari mu buzima ukwizereye hari amasezerano abantu badukoresha tutabizi hari ibintu batwinjije mu mibiri yacu hari amakonegisiyo y'abarozi ari mu mibiri yacu hari ibintu byukontorora ndategeka mu izina Yesu Kristo ndekuye abamarayika b'Imana gukora mu izina Yesu Kristo muri Zaburi haravuga ngo guhindura abamarayika umuyaga bagatumwa kugira ngo bakore abantu ndarekuye abamarayika ndasendeka kanya mu izina Yesu Kristo abamarayika b'Imana bagendagenda hagati muri twe batangira gukiza indwara batangira gukuraho amakode yinjijwe mu isi mu buzima bwacu n'abarozi atangiye gukuraho imbaraga zose z'imitongero yose mwe twabutsemo bitugenagendaho aho twajya abo twagiranye nabo batwanduje mu izina rya Yesu ndamagara ubushobozi kuri buri muntu wese ndasanga ibikorera ya Satani ndirukana imbaraga za rucumu ndukabaranje ndukabatwese ndukabantu b'ibinyoma ndukabantu b'ibinyoma ndukabantu b'ibinyoma niba abantu basezerano adasohora niko mabwira abantu banezeza ndakubita uwo mwuka wose ufite imbaraga z'abaranje ndukaye ikuzimu ndukabarose imbaraga z'amahembe ndukanya benshi ndukizindanye izindanye ndazabagore batwite ndakagura mareka y'imana katagura katabura imigozi yose katabura imigozi yose katabura imigozi yose ibashe ubuzima bwa muntu mu izina Yesu Kristo ndirukana indwara izafasha urubuga ngo sirekure dayimoni uteza uburwayi bw'umugongo dayimoni uteza kuribwa ndakwirukanye rekura buno buzima dayimoni uteza umutwe udakira ndamutegetse rekura buno buzima ye wamyuka we inanisha ba wambaraga za dayimoni we ndagutegetse rekura ubuzima bw'abantu kubw'amaraso ya Yesu Kristo nyina Nazareti ye wamyuka we iboha impano z'abantu ndagutegetse rekura impano z'abantu rekura kwa Yesu yaba Imana n'abantu rekura amuka y'ubusimwe rekura amuka y'ubuka ubuhanuzi rekura amuka y'ubusimwe dayimoni hiki impano z'abahanuzi dayimoni hiki impano z'abantu abantu bararimbye bakirimba ndagutegetse rekura rekura icyaha cy'ubuhanuzi rekura icyaha cyo kuririmba rekura impano z'aba bagore rekura impano z'aba bagabo rekura impano z'aba bana rekura destiny yabo rekura mu izina rya Yesu Kristo turamagana imbaraga zose z'Imana senga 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 igihe ibintu ukubita hasi igihe ibintu umenagura injya mu buzima bwawe injya mu muryango wawe gira ikintu ubwira Imana nonaha gira ikintu ubwira Imana nonaha gira ikintu ubwira Imana nonaha nandiza buri myuka yose nandiza buri mbaraga zose z'Imana gira ikintu ubwira Imana nonaha Imana itegeka kukubohora Yesu itegeka kukubohora Yesu itegeka kukukiza Yesu ari umutwaro ari kukuraho ibintu byageragereraga mu rugo rwawe imana igiye kubyica ibyakoraga hejuru y'amabati imisanyi bohereza mu rugo rwacu imisanyi bakorera
gusohoka atangire gusohoka amarozi baguhaye tangire kuyaruka ibyo bagutongereye ibyo bagushize muri wowe tangire gusohoka runaka tangire gusohoka bagushize muri wowe tangire gusohoka akira muri wowe imana akira muri yawe akira muri mugongo akira muri ukaba akira muri bitugu byawe akira muri matwi yawe akira muri roho Bizina Yesu Kristo daimana ufashe maguru rekura maguru y'abandi daimana utazi morora rekura gatuze kabandi daimana iri mu bana rekura ndabagara imbaraga shima ndabagara ubushobozi ndabagara umuriro w'Imana ndaturamukira ndatakohoka ndatubusiba imihango yakozwe ku mazina yawe ikigufite kikurekure umuntu ugufite ujya kugendana nakurekure bagutwaye mu wapfumu nakurekure uguteze amahembe nakurekure ukoreza ibintu by'ijoro ryanjye nakurekure wafashe urutako rwawe nakurekure wagufatiye umugabo nakurekure reka uyu muriro w'Imana reka imbaraga z'Imana ndagutegeza imboni rekura ndabagara ubuzima bw'Imana bagufatiye indi tukite bagufatiye abana nibarekure kuruta amahirwe y'Imana kuruta mikayire kuruta imbaraga z'abadayimoni kuruta imyukumubiri kuruta imbaraga z'umushyuha kuruta ndayimoni uteza abantu inyatsi banuka werekura rekura imirimo y'abantu rekura akazi k'abantu rekura abana babo rekura abana rekura amatungo yabo rekura ubuzima bwabo ndahesha umugisha ibiganza byabo ndatura gucuruza ndatura guhinga keza ndatura amafaranga ndatura imigisha mu bana ndatura imigisha ku bagabo babo ndatura imigisha ye wabyuka we rekura ibiganza byabo ndayimoni kontore ibiganza byabo ndategetse uyu hari munsi wamurozi werekura ibiganza bye reka tuyatangire kubohoka naho byumva tutangire kubohoka ibiganza byawe birimo inyatsi ibiganza birimo inyatsi tutangire kubohoka ibiganza birimo inyatsi tutangire kubohoka ziruka nkuwo soka tugende izina Yesu Kristo ndetse nuko utafashe impapuro z'umwuka nuko utagufashe mu ntuzigire waguka ndategeka kakanya zikure kure izina Yesu Kristo urakoze guteka ko kuri mwari urakoze ko kuri mwari kugira neza ndangira ushimara ko ari zikoze hagati muri twe ndangira ushimara ko ari bicana ibise ndangira ushimara ko ari uko ndangira ushimara ko ari mu mitangu ushimara ko ugeze mu bana ushobora kugeza mu bana ugatanga ubwenge ugeze mu bagabo ugataka agakiza no kubaka yesu tunagura buri kintu ukomeze ukora imirimo itangaza hagati muri twe imirimo yawe ikoreke uburyo budasanzwe ku izina rya Yesu Kristo dusohore inyamaswa zatwinjijwemo dusohore imiti yatwinjijwemo dusohore ibitonge yatwinjijwemo dusohore ibyatabwe mu marembo dusohore ibyatabwe ku butaka bwacu dusohore ibyatabwe ahantu dukora kugera dusohore ibyaduhubikaga ku izina rya Yesu Kristo buri kintu cyose gifite agaciro abarozi bakoze buri kintu cyose satani yakoze gifite agaciro duhindure twerere mu izina rya Yesu Kristo tubohore tugere twizigenga kumaraso Yesu Kristo mwenye Nazareti. Amen.